aba yicaye ari kumubwira ngo mwami wanjye uriya nawe mubona shungure nawe arimo, akavuga ati mureke komeza abeho kuko natamufite umugambi. mwene baga ufite Yesu watubereye umwingizi imbere ya data, akamubwira ijambo rikomeye. ufite Kristo utubereye umwingizi imbere ya se, mwongera gufite umwingizi witwa Yesu uhoza kwingingira imbere ya data. yakunonyeho akira amasoko ya ruguru wakire nayo hejuru. mwamere Imana icyubahiro, ongera yimere icyubahiro, yikomera amashyi gashoje, yikomera amashyi gashoje. haleluya. ubutumwa nahawe ni uko uno mwaka Imana igiye kukomera amasoko, igiye kuguha isoko ya ruguru iguhe niyo. urabyakiriye se? haleluya. iguhe isoko ya ruguru, nawe ujye kuri banke nawe natanga abana tuvuga ngo niko bimeze. mere Imana icyubahiro, mere Imana icyubahiro. hari ijambo bababwira ngo nimuhumure, Imana ibabereye maso. gatatu, Imana igiye kumanura marayika wo kukurinda muri uno mwaka. abakiriye marayika bamukorera bati Imana ikohereza marayika akurinde imigambi y'amarayika. haleluya. nakira amasoko mu izina rya Yesu. habera ku maguru yawe dusenge tubwire Imana, turashaka amasoko ya ruguru nayo hepfo. ndashaka gusenga n'umuntu ubwira Imana, ndashaka isoko ya ruguru, ndashaka niyo hepfo. byose bifite ntacyo bitwara. haleluya, haleluya, cyane haleluya. zamura ibiganza byawe hejuru, duhamagare Imana tubwire Imana kuri amasoko.